Abantu bose basenga Imana bakwiye guhanga amaso Uwiteka. Imana ibahereza umugisha abateze amatwi. Nta kindi muri burebe, nta zindi mbaraga muri butumbire, nta zindi mbaraga muri burebe, nta zindi mbaraga mushobora kwiringira, ntazo. Ifatiro zose iyo zanyeganyeze, iyo zirimo ziranyeganyega, nta kindi abera b'Imana bareba, bo barararama bakavuga ngo Imana yacu irakomeye. Baravuga ngo Imana yacu irakomeye, yabanye natwe ejo hashize, yabanye natwe mu myaka yashize, iracyari ya Mana. Nta kindi abera b'Imana bavuga, baravuga ngo Imana yabanye natwe turi abana bato muri za ntambara zitandukanye, ikabana natwe ikaturokora, na n'ubu izakomeza iturokore. Abantu b'Imana nta kindi bakora, babwira isi bakayibwira ngo wasiwe, nushaka wivumbagatanye, nushaka uduhinduke, ariko Imana yacu ikurusha imbaraga. Nta kindi abantu b'Imana barata, bavuga amaboko y'Imana, bakavuga ngo Imana yacu irakomeye. Nta kindi, Imana irashaka ko tuvuga ko ikomeye. Abantu basenga mwese mwiringira Imana aho muri, Imana y'abarokore irakomeye. Imana y'abarokore irakomeye, ifite imbaraga, ifite imbaraga. Iyo ivuze biraba, iyo itegetse birakomera. Nifite imbaraga, nta handi haba imbaraga. Narababwiye ku munsi wa gatatu, narababwiye ngo zone zose uyu munsi mu isi yose, zone zose ziranyerera, hasigaye zone imwe irimo umutekano, irimo amahoro, ni zone ya Yesu. Niyo yonyine irimo amahoro, niyo yonyine irimo umutekano. Abahungira kuri Yesu ntabwo banyeganyega. Niho honyine, niho honyine. Ntabwo ari Burayi, ntabwo bya bindi abantu bavugaga ngo tuzajyayo dusengere visa. Oya, iriya ni zone irimo kunyerera. Amerika ni zone yanyereye, ariko kuri Yesu ntabwo hanyerera. Niyo zone, niyo zone abantu b'Imana bari bakwiriye kuba barimo. Imana ibane natwe kandi Imana ibatugirire neza. Wiringira Imana, wizera Imana. Imana niyo buhungiro bwacu, ni umufasha utabura kuboneka mu byago ndetse no mu makuba. Imana ibikeneye ngo imitima y'abizera, umutima wa Jean Paul, umutima wa bene data, umutima urimo kunyumva, urimo uratekereza ngo ibiciro, urimo uratekereza ibiryo, urimo uratekereza amafaranga, urimo uratekereza Imana yacu, ibyo byose birusha.